Nahoze nshaka guceceka ngo nihorere, nahoze ndira mbura umpoza, nahoze mbwirwa ko ndizwa n'ubusa, nahoze mbazwa izina n'imihigo byawe, nahoze mvuga ko wari mbanzamihigo. Ariko kuki wagiye utanyibwiye? Kuki wagiye utancira umugani wa ka gahungu? Ndavuga ka kandi ko ku munyinya, ndavuga ka kandi kasize inka mu rwuri, kagafata ikaramu kakabanza imihigo. Ariko kuki koko ubwo wagiye utavuze? Kuki utambwira ibya wa musore utinyuka? Ndavuga wa wundi wavuze uruzungu, ndavuga wa wundi wabajije umwami, wa wundi wavugiye kuri radiyo ati ndimba. Ariko nk'ubwo koko wabikoreye iki? Kuki wakomanze kwa Gikoko mu matafari, maze Nyiraneza ukamuhindura Nyir'umugisha, yamara kujigiza abaye nyina w'abakobwa n'ahungu, iby'imihigo ukabisoreza ukamusiga yiririmba? Nk'ubwo koko kuki wagiye utambwiye? Kuki wagiye utansobanurira impamvu y'irya nseko? Ndavuga ko utambwiye ko burya isi igira amahwa, ndavuga ko wakusanyije bose na byose. Ese ntiwari uzi ko abahigi bose burya atari abahizi? Ariko nk'ubu nkubaze iki ko nashobewe, naniwe kukuvugananirwa kukwandika? Ese kuki utabaye igihangange ngo maze uvugire ku mpinga? Ese kuki wahisemo inguni y'abitambira ineza, maze uti mwana wanjye burya abahizi ni abaca bugufi? Oya, ndananiwe, ndarushye, ndavunitse, ndambiwe amarira nshoka ku matama ntumpoze, ndambiwe kukubaza ibibazo udasubiza, ndambiwe kuvuga imihigo yawe ukabihakana, uti nubwo nari mbanzamihigo nabanje urukundo. Ngaho rero nsubiza iki cya nyuma nicecekere. Mbwira intambara intwaro y'urukundo yatsinze. Ngaho mbwira uko natera nkatsinda urwango. Usezeranyije kwambara nkakenyera nkakomeza, nkafora urukundo nkarasa ineza, iyi ikaba imihigo yanjye. Ngaho mpa iyo mpanuro nkureke wisinzirire. Abahungu bawe urwango rwabakubise ingusho, Nyiraneza arahanyanyeza umubiri urananirwa. Abandi bati nimuceceke tubanze twige amayeri yarwo, maze ntirekanye ngerageze umwambi w'ikaramu. Nzarurwanya urwantwaye mbanzamihigo, nzarurwanya urwantwaye bene mbanzamihigo, nzaruhiga aho ruri hose n'amabara yarwo yose, nzarukubita urukundo rurabirane, maze ndwondoze ineza, niruhaguruka ndusubize iyo, nibyinira imihigo. Iruhukire mfura y'isimbi, iruhukire data wambyaye, ntahiriza abahungu nkumbura, ntahiriza mama nyiririra, ntahiriza abo mwajyanye n'ababasanze. Warakoze kunyita umwagarwa, ababyandika neza bakagira bati umwagarwa, bigasobanura umukundwa. Nanjye nzabakunda kandi mbatoze kunkunda, maze biwane bityo urwango rugira ikimwaro. Nitwa umwagarwa.